like you. Be strong to hold the powers of the sun. To dream, believe in strength. Now I'm the one. Evet. Bijyanye Birajyanye ntacyo. Bebe, urasa neza, right? bebe, si umunsi wawe wibuka? Umunsi wawe wibuka? Cyane nkomeje. Urawibuka? Cyangwa byamba bizi? Ko nambaye umutuku. Byamba bizi? Oya, ntabwo ari mbizi. Oh. Noneho bahita bakuzamura mu ntera. Okay. So babe, happy Valentine's Day. Thank you. Yeah. You look smart. Umizaho gatoya. Umirize. Cyangwa uhindukire. Okay, hindukire. Ugiye kuhinduka impeta? Sida kwambitse se ntibihagije. Iyindi. Kudahumirije ndi kukubona. Ntabwo ndi kukureba. Okay. Babe. Really? Oh my god, thank you so much. Happy Valentine's Day. Oh my god, thank you so much. Yeah. It's so nice, right? Yeah. Oh my god, thank you. Okay. Wow. Oh babe, thank you so much. Yeah. Thank you. Pep. And Ndagukunda rero, sibyo? thank Buri you. munsi wari umunsi wo gukundana I'm so nawe. excited. Yeah. Pepe ntakere rero reka njye mu kazi turasubira. Alright, take care, right? Love you. Thanks for the gift. Bye. Bye. Okay. Oh my god. Like you, be strong to hold the powers of the sun. Okay. Biggest surprise. I'm so excited. Ndamukorera ikingere today. Ndikamamagare. Okay. Kamukorera surprise. Kamamagara abashuti banjye bose. Then I make it. To dream, believe in strength. Now I'm the only one. Only one. I was an ordinary boy until I broke the rules. My life destroyed. A life destroyed. Until I walk awake, scream my mind, I shout, the ground shakes. How much can I take? Yose ko utari wambaye. Banzi suhuze kwaje. Comment? Ça va bien. C'est bon. Ni sawa. Bibi none sinenzi ko tugiye guhita tugenda. Mutakanda ukunda, sibyo? Okay, thank you. Thank you so much. Yeah. Nakindi nsigaje. Reka nambare ikanzu, right? Okay, nanjye ko nicaye. Usaparitse ko n'imodoka Ari ndi kubona. ruguru. Reka mbe nicaye mu modoka. Ari ruguru. Oh, usaparitse hose. Hari ikibazo se? Wegenda ugire vuba tugende. Thank you so much. Can you have right? Okay. I love you. Only one. I was an ordinary boy until I broke the rules. My life destroyed. A life destroyed. Until I woke awake, scream my mind, I shout.
Ka. Umva, ushobora uzinduka musanga. Umva nashyushye. Wow. Gasa neza ndakubwiza ko. Oya ninzi kujya kwicinage. Wow. Baruguru Tuntu zo tuguriye hewe. Umva ni wa mu dekodere niwe mu dekodere niwe mu dekodere. Niwe tumaye. Wow, reka mbike isakoshi noneho nze nkwereke nawe ibintu dukora bya dance. Only one. I was an ordinary boy until I broke the rules. My life destroyed. Life destroyed. Until I woke awake, scream my mind. I shout, the ground shakes. How much can I take? My mind will break. Will it break? Can I take? Can I be your superhero? Superhero. Can I be your superhero? Surprise. Thank you. Happy Valentine's Day. Thank you. You're welcome. Yeah. Ça va? Ça va. Ok. Wow. Urishimye? Umva nizere ko watumiye Tesi. Nzamwana shock yataje. Abizi se. Cyangwa ni surprise. Ngabo, gusa mbona ne mugenge wanashushe gutya mbabarira. Kuko mana nsigaye gutegura. Siko wihaye wenyine. Solution wanjye. Yego gufata karahure. Ati wine hanene na funguro. Hariho Ugeze funguro neza. Make yourself at home. Como no hari ibirahure ufite we. Barabona makoze. Ase kutabwiye nambaye gute? Umva, yego ko mana yanjye hano nagezeho izaniyo zigendera. Mbise Valentine no. Irashushe kurusha mbere nyine singo. Sibyo? Ko mana yanjye yaza ahubwo. Shiri. Tubinywete. Ibyo se kandi nabyo urabizi. Ntacyo ntazi ku bwawe. Twese niko bigomba kumera mukuru no munsi. Uyu munsi ni ibintu bishyashya gusa. Ikabisebya. Uyu munsi ni ibintu bishyashya gusa. Okay. Uyu munsi w'abakundanye bigomba kuba bishyashya. Nakubwira birakira. Ibi ngibi rero ntabwo mbizobereyemo, ni bishyashya kuri jyewe. Niyo mpamvu ubona ko inzoga nyigize ikivuguto. Nta kibazo. To our love. Sigariho. Ego ngo ningiye yizeye muri gift. Kushaka abandi bana. None simba nashyushye mu bana bahamagare baza. Baraje. Kare shiri. Baza pe.
ase ko mbona mudashyushye ego guteza intege pe ego ndabona byashyushye wageze ryari hatari arazinduka muhore mu mbwira ahubwo namwe tuzagufasha oya kane yazinshashe ibintu kibazo akorera imbere gute umva reka mba nicaye hano hafi mba mbareba neza pati ni pati bimeze neza tumeze neza gushungiro rumiki ubu ibitekerezaho cyane ajya kwivugisha amazi naribi ko bigishwa naribi shawe ndabona ari byiza sinzi impamvu ndi kubibona gutya shangi si turaburiya wenda kubimereye agafuniko nk'ako igifu cyanjye si ukizi abamwe imitobe wagira ngo sinzi anyisukije ahubwo nawe washyushye shawe ahubwo ni cyo kuzashyuha turashyuha numva nanjye nashyushye nanjye izuba ntabwo riri hano mbizi hanze mvagira hari icocye cyananisha nzicyanye ukuntu ari buze yambaye wagiye wamuteguriye ngagira mu maze kumutuka ifite nanjye ndashyuha ndavuga reka mukore surprise yaguhakize nibanga ryazina mu ne restaurant ubwo mbanze mbyibagirwa kuvuga toya none se brother wawe arabizi ahubwo bimenye nabyo ari ikibazo agira ikintu cyitwa amagambo ntabwo nshobora mubitse ibanga byaba ari ikibazo gikomeye niko yimereye nambwiye ngo boyfriend ngo ntabwo nshobora kubimubwira ngo surprise ntabwo nshobora kubimubwira ariko nzimubwira byarangiye umva cheers twese cheers uyu munsi rero ndi kubona nabuze icyo mvuga kuva hasi kujya hejuru kubona usa nk'undi muntu nazi urasa neza pe sweetheart thank you wakoze kubw'uyu munsi cyane nizeye ko nta kiri buhungabanye ibyishimo byacu no sibyo nishimye cyane icyo ushaka baguhe cyose hano uyu munsi nawe bakundanye n'uwacu sibyo umva ahubwo mwebwe muzagushaka umva we numara kurugeramo uzumva ukuntu nyine uzaba ushyushye kumenya kundusha none wangeze mukura ama surprise ujye umvugisha gusa mwereke ahubwo ni wowe ndabona ugiye kujya ugira inama kuko uyu mutego sinawuciye ahubwo se tese umurusha guhinda ko bayijijisha wijijisha ariko uko nawe nuko bakera fiyanse njyewe barajyanishije twakunze ni heza cyane haratuje hari akayaga nahisemo ntabwo hano nahisemo kugira ngo ntabwo hano madamu yapfa kuhamenya ntabwo yapfa kuhamenya so urumva rero kandi ndi kurwanya icyahagabanya urukundo rwacu rw'uyu munsi so hari hepfo ni muri rooms kuko sibyo nta cyaduhungabanya ko uhindutse mbo ntacyo oya mbwira byagenze bite ntacyo gusa nyine hari amagambo amwe n'amwe banajyanishije ahubwo twinyweremo nubwo ari kunywa agafanta nibaza madamu nyihaganira ntabwo bizongera ntabwo byongera pe sorry nanjye biba byancitse reka sibyo ariko ujya wihangana ndumva rero twakomeza mu cyumba tugende babituzanire yaba bituzanira Muze kugira shaka kumuhamagara mubaze ibyo wapi ngewe ibintu by'inkundo nabivuyemo aho kose bimeze bite reka ko nta kintu dutangariza reka ngaho nimwigire nduzi ko ari ukwigira kahise wapi ariko nawe bizaza se ngenda byifuza kubera kandi buriya ni igihe kitaragera oya ariko reka kabisa niba uri guhamagara okay ntabwo yitabye ashobora kuba akiri mu kazi
Okay. hano usutenge Anyways, anyways, message. akubwiye gute Ngara cyari bize ariko umugabo mukanya. Tujye twiyongera n'udasanga tumeze neza. twirire soka isi Ase kumutendera story mwabageni murabona muzabishobora bino bintu. tuzabishobora nase n'ibiti bya dada iki kigoye se kirimo ahubwo wowe tubwire umeze gute mu rugo bigenda gute Tumeze neza. udutinyure urabona Tumeze neza turashyushye rumva. Ntabwo nzi ngo biragaragara ku maso umva noneho ukuntu nasanze yayagaye Ego. kubwira ati Ikasha tuzi ngo turakundana. nasanze usa nabi turakundana. Ibaze gutekereza ko magift mu gitondo agiye ku kazi. yawe Wowe ntabwo wabitekereza ko nanjye nahita ese bebo Yeah. ku cyumba wambeshye Yego. ko wambeshye nkatigeza amafaranga nkaheba ikibazo rega ibyanjye nibyo byawe amafaranga ikigena niyo ntayafite ntayashaka nkayaguhereza nzike nta kibazo ariko ntabwo ukinkunda nka mbere nta cyangwa Warahindutse. ukunda sweetheart ikibazo ni kimwe uriya mudamu aba yakaniye wanjye sibyo aba yakaniye ku rugero rwo hejuru urumva rero gufatanya ingo ebyiri nawe urimo birangora ariko we ntugire ikibazo ndahari kandi n'amafaranga arahari n'isi ibintu bizarangira ryari urashaka iki kugira uwanjye ibyo bintu bisaba imbaraga nyinshi pe uriya mudamu abizi ndamukunda ibyo nanjye bikakubabaza ndamukunda pe ni umugore wanjye twasezeranye sibyo ahubwo ikibazo cyabaye uwangira nk'umusilamu cyangwa nkemererwa gushaka abagore babiri kuko nawe ndagukunda usundi kamubaza nta mugore andusha iki uretse kumbaza ibyo bintu ikinakurusha n'isezerano ryanjye nawe twagize imbere y'amategeko ntukababare sweetheart cyangwa nibyo kukwikuramo nshaka undi ndagusabye ntabwo byagenda bite nabo wande se nta wundi nabo wande please kandi ujye unyumva sibyo buri igihe kizagera uko imana nizitiramo ukuntu bizagenda sibyo mbabara ntukazajya wumva ibyo bintu byose njya nibaza ikintu umugore wawe andusha iki koko nta na kimwe usibye isezerano ryanjye nawe twagiranye imbere y'Imana n'imbere y'igihugu gumana isezerano ryawe no sweetheart urabizi ndagukunda nishakira undi nanjye numve meze neza ibyishimo twari dufite mu kanya bigiye kuki usigaye uhinduka ku rwego rugezeho ubwo nawe usigaye mbabaza cyane no kwihangana okay uhora undirimbira umugore wawe mu matwi yanjye amaze kuba nk'indirimbo mu matwi yanjye okay ntabwo nzongera kumuvuga mbara urashaka ngahe urashaka amafaranga 5M yonyine nzagerageza thank Si. you dusore mu cyumba nongeye kurakara sibyo it's okay ahubwo wowe yasanze umeze gute njye ntabwo mbyumvishe ukuntu nijijishije mwereka ko nta kibazo nyine bino bya surprise nta kintu bimbwiye umuntu ugiye gutungura ninde uguhamagaye umusaza wanjye arahamagaye nta nubwo nshaka bimenya Derek uceceke wumva amagambo ye hey bro waramutse nawe uhiriwe hey nibwo ukibyuka mu ntara mubyuka aya masaha ntabwo byemera sister we are you sure? Okay.
kumva impamvu muhamagara i Kigali. cyo usigaye numbwire Nzamutse nijoro. usigaye numbwire no kunambwira umuzanira iki ibirayi ibidogi No, last night byambayeho nyine tu. Khese ko numva kunyiryaho ko mfite ishimye Ari kumwe n'umutoto wanjye. njye ndashyushye umva Urashyushye? byari bincitse sorry byari bincitse Uri mu bikize? umva ikibazo cyayo mu bw'ibintu bivuga icyo kibazo ngira umugabo wariye umugabo wanjye ari mu ntara namuteguriye surprise namagaye babashite banjye bose bakara bose bari hano nashyushye nambaye hezi mu rugo numbaza utuntu tw'umutuku ni gutegura ikirori Yo, this. dore mbonye wase Paul. hori ndabizi ibigambo bya Umuhamagare. impamvu mpamagaye iyi shoka yagiye mu kazi really numbwira ko ugiye kuza mbabarira Impamvu umuhamagare. None seri ariko najya mukimve kandi. ntabwo ujya ubaseri ahubwo mbwira vuba uri gutuma naganiriza abandi bantu umubare ntega amatwi umugabo mwizera ringanisha urakina ibintu ndi bumubwira amaze gukora mba ndi gukina How much do you love your husband? imagine uri musaza wanjye how do you trust your husband Okay, umugabo wari he? ari mu ntara Are you sure ko ari mu ntara? how am I not going to be sure ari mu ntara okay nkuraho gutesa aho ngaho n'ubwana umugabo wawe ahantu Aho naraye umugabo wawe ni hari. Ari kumwe n'umukobwa. ahantu ncumbitse nihari naraye muri guest narayemo nawe nihari nihacumbitse n'undi mukobwa Derek Yes. no listen Derek iki? Umugabo wawe ari mu ntara. Ari hano umugabo ari hano ntago ari mu ntara. none si ibyo gusa I swear ni ukuri kw'Imana n'ijoro niba ngo ikimana ubwo ngo njye nakwifuza gusenyera mushiki wanjye Derek Urumva gishaka gusenyera? no listen I'm not in that mode of playing right Imbere y'Imana no listen you are killing my moods right now please I'm serious. I can't lie. You know you're my sister. I'm going to hang up this phone I swear uko nabayimubitse yigize cyane bizinga bireba ariko byose kandi neza neza ngubwire njye cyo nashaka kubwira uko mbanya ko umukobwa you know what What? you know more The nigga doesn't love you. He's here. he's here I know you know no I can't believe that he can't do that I swear upon in the living God ndahiye kuri mama wanje na papa wanje. you mean our parents Our parents. Mbabure in the name of God. Muri ubuzima bwanjye none muri ubukire bwanjye nari kuzabona. okay can you come right over to my place right now amagambo mbishije ngo aramwana miliyoni 50 niba ari biki mbije ibintu by'amafaranga ariko musana amafaranga menshi story ndende I heard it myself ugeze muharabika cyane ngiye pana icyo nakubwira ni icyo ahubwo mbamubwira umupira ni uwawe ibisigaye ni ibyawe ko ushyira mu izamu bira najya ngo nkubwire kubera ko iwacu ntabwo tujye twemera amahano nk'ayo Let me see if I can pop in. I'm going to come with my girlfriend. I'll go and tell her. Pate atangiye je niterere. ego I'm coming with my shore. I know Bisigaye ni ibyango umugabo aragukunda byaye. Ngo bari baramusaba amafaranga miliyoni 5. Kari make. Bye. Bisigaye biri maboko yawe. baramurira sibyo Usishobora ko wabaye kuri telefone cyane kuko na mahoro urumva ramao gavugana nande sister wa akaro umurondogora gutyo se muye n'umugabo ari kumwe n'indi nkumi hana itebe none bambaye n'amaswi ibase ese ko wamwahuye na ubwo ni muramu wawe bofre wawe hey ese ko wamuhuye byari ngombwa yuko ufata umwanya ukajya kubibwira mushiki wawe ariko waretse wowe ari wowe
wabyemera wowe ubwo nta guhubutse mbese reka nkubwire nk'ubu ngubu umugabo nataha ukaba wakojeje agati mu nkozi bakagenda bagashwana birakumarira iki ntabwo nakemera umusore azanishije umusista wanjye akamuzanira abana batarara nagenda se akamwicira urugo nese ko tuvuge ko babonye muri hoteli wamubonye akora iki niba bari bambaye swime nyine wabonye bakoze iki ni ngombwa se umuntu kareba erega action speak louder than hano se ntabwo hari sauna kuki baba batavuye muri sauna ibyo ni ibyaha njye iwacu ntabwo tujya twemera abagabo baca abakobwa bacu inyuma iyo yubatse aba yubatse ariko Derek reka nkubaze ikintu kimwe aramutse asenye bariya abana afite nawe uzabatunga ufite ubushobozi bwo kubatunga none se biri harimo nibyo bikorera abana tuvugisha ukuri nese reka nkubaze impamvu mvuga ko uhubutse ko ari umugabo mugenzi wawe akaba ari bofre wawe mbere yuko uhita ubibwira mushiki wawe iyo ubanza ugenda ukamushyira ku ruhande ukamubaza ibyo yakoze suko kubera iki nta nubwo atekereza n'umuntu aba yasize inyuma y'izakujya wasanga ari kumwe wasanga ari nka gapranka nanjye amfeda reka Derek abanza aje tuvugane maybe wasanga ari byo yaba arayikorotiye koko ari kumwe ariko navuga wanjye abikora I know that. Twabikoze nani yawe. noneho ikosa ukoze ukanabivuga ku munsi nyirizina wumva ngo sinumvise uvuga ngo yamuteguriye ibirori cyane ubwo si ibirori biracyabaye iyo ureka basi ukabivuga the next day byibura babanje gukora niyo umugabo atarari ready yashakaga uwiki icyo ni cyane kubabaza mushiki wanjye ntabwo nabyemera iwacu ntabwo nakubeshya ubwo wari wese ntabwo njye niteze kwakira ibyo bintu ariko reka nkubaze wowe uri imiseke igoroye usibye ko turi kumwe hano ubu uri imiseke igoroye you have true love iyo nahisemo mbarahisemo true love kuko tugikundana njye mbana nawe ubu se umunsi uzamera gutya ubundi siyo ntahari nabwirwa n'iki ko nta bundi bukobwa buza kugusura ntibaguhamagara se none se abohereza umwanya nese igihe iki kikubwira yuko batasohokanye nawe nta kintu bakoze ariko abantu bambaye swime bahagaze imbere y'umuryango wabo kuko urumva ese ubundi wowe wabonye uje hano gukora iki wowe kutisubiza ngo wibaze ikintu waruje gukora hano muri hoteli twe twari tuje gukora iki akongera nawe turakundana none se bo baje badakundana ndashaka akundana na sister wanjye umugore w'impeta wisezerano ubwo ni uburaya akanota toilette za shit nta urahubutse ariko wenda tuvuge ko yakoze amakosa ariko urahubutse guhita uhamagara mushiki wawe ukabimubwira ubu se icyatuzanye twe turagikoze cyangwa ugise unyinjiza muri mudu y'ibibazo bya famiye yanyu Derek aho gase basikagiye kuba cyangwa n'ibya bindi by'imikino Ari kumwe n'abandi se basi Derek. azanye na girlfriend Numvaga ari mu kavuyo. Ko baza rero basanga ari ibyo. cyangwa uri kumbeshya gikuza n'umugabo wanjye I know. Uziko ari ibyo. Wow. None byaba ariko imitima yawe imazemo kumva umutima wanguyemo Shekara bivuze nanjye numva umutima ewana. wanguye mu nda nta nubwo ari kunyitaba nawe mu mutwe harimo mudu yuko mushiki we bamucitinze hanyuma urampakaye gute beta rero nuko twataha twararanye ntabwo bibaye eh twaraye imerega birabaye tusubuno turi bwongere twongere ntabwo nakongera ibyo twakoze twaraye turabyutse mu gitondo umuntu bari ko wagira reka kwakitinga nk'umwana kandi uri umusore mukuru ubu no kuvuga ngo niyo twabana mu rugo tukagirana ikibazo uzagira uhita uhubuka nyine ibi biratandukanye abaturanyi ibintu byose ubishyire ku itangazamakuru umuntu wese abimenye ibi biratandukanye sheri uyu ni sister wanjye uzi icyo bita kugira amaraso yanjye bari guhemukira niyo uzi icyo bita kugira ibanga ibibazo ntabwo bikemurirwa kuri telefone wari kugenda ukaganiriza mushiki wawe ukabimubwira the next day ariko udahise ubimubwira ku munsi nyirizina yamuteguriye ibintu ubu se umushyize muri ihe mudu abagore mwese muri mike imbabazi ntutekereje ku bishywa bawe ntutekereje no kuri mushiki wawe nta nubwo utekereje kuri uriya mugabo none uriya mukobwa uri kumusaba amafaranga kandi ujye umenya ko 50 nazitanga abana baziga iyo nzu bazayibamo calm down banza umwaka ukawanya kawe ibaze bibaye ari ibyo none gari ibyo it's not right inywa kuri wine ubanza utuze twongere twishime ko babagarira babarira nturire umva n'ibintu ari byo ewana be strong wihangane
niko abagabo bamera. I don't know how to be strong about that, but I think I'm going to. Ni Blanca uzi ukuntu Derek Ewan Papa Derek abikuze. genda oya mbabarira ndamuzi ariko akura muzi wowe abagabo. Oya. Okay, let's see koko ibintu yavuze ari yes. Yabona ibyo kujya guha inshoreke cyangwa ibyo kujya guha side chic adafite ibyo gutungisha urugo. ariko uziko ntabwo bari Umushiki wawe sabayeho nabi ngo tuvuge wenda ko ari byo kintu uri kurengera. Ni umugore w'indushyi utabona minervale z'abana utagira ibiki. saving irimo irajya mu gusambanya nyireba y'umuryango. None reka nkubwize ukuri. Abagabo bakora ikintu bashatse niko kuntu muteye urumva ushaka no kubibwira mushiki wawe. Ntanahinduka. None akamubwira ngo ngaho sokane nshize wa mukobwa. Ubwo se waba ukoze iki? Komeza ushikira amafuti. Ntabwo nyashyigikiye ahubwo ni ukwicara ibintu ukabitekerezanya ubwenge ukabivugana ubushishozi. Muhamagara ariko ari byo byaba arakumva. ndumva nashyushye nambara sibyo cyangwa muhamagaze yanjye. Okay, mva rero twisubire muri mode. Je ndumva ari Blanca pe. Cheers. Akosi Kelly wari Kelly wari reka tuvibing kwa kundi twa tumeze iyo makeup baguteye mbabarira. Ugasanga umugabo wawe ari kumwe n'undi mukobwa muri iki gitondo urimo urategura Valentine yiwe wabifata ute ku munsi wawe? Nese ubundi usibye ko mubonye utari ubwa mbere bikoze. Ariko ibyo imshima Imana ko mbibonye. Ikizibiti imisi y'umujwa ni 40. Noneho uri umurinzi wa mushiki wawe. Ntabwo nikomeze gusakusana naye. Oya. Jewe. Aho ngoro tugende. Naga ikibazo ari kubivuze. Ahubwo ikibazo bivuze mu gihe kitari icyanyacyo. Cyane cy'amafu. Ikibazo ntago ari uko wabivuze. Wabivuze mu gihe kitari icyanyacyo. Amafuti n'amafuti sheri. Kandi buri ikibazo yo kibaye kugira ngo gikemuke neza. Wirinda guhubuka. Ukagitekerezaho neza ukareba n'uburyo icyo kibazo ugomba kugikemuramo n'uburyo uri bukivugemo. Kuko hari izindi nzira wari gufata umugabo mugenzi wawe ukabimubwira ati ivi na ivi ukamubwira ati ntuzongere ati ibintu birababaje ukamuha igihe cyo kwisubiraho wazongera kumufata ukabivuga. Ubu bwawe uzi ko ukemuye ikibazo cya mushiki wawe ahubwo wangije amarangamutima ye kandi yamufataga nk'umwizerwa. Rega n'ubundi gisambo ni icyafashwe ariko se nkawe umufashije iki kugira ngo yubaka? Bakubwiye ko ingo zose zubatse nta bibazo zifite. Ingo zose ziriho zifite ibibazo ahubwo igituma zikomera ni uburyo abantu babiri bubatse urwo rugo babasha kumanaginga ibibazo byabo ntibijye hanze ntibyinjirwemo n'abandi bantu. Kugiye gushaka ko bizakubaho aya magambo uzayibuka. Aya magambo uri kuvuga uzayibuka. Buri muntu wese agira uburyo wera setinze ibintu bye azabigenza. Reka ngusengere bizakubaho ariko ku muryango wanjye. Ahubwo we senga ntuzabinkore. Senga we ntuzabinkore. Urambaje shira urambaje. None warangiza ugafata umwanya ungana gutyo kuri telefoni nicaye ntegereje n'amanjiriwe nabuze n'uwo tuvugana. Bose utarengereye amaraso warengera. Bakomeza yarengera nakubwira. Ahubwo ngo tugende muri Valentine. It's okay. Ubuse turajya mu rugo rufite ibibazo. Urashaka kuntwara kwa mushiki wawe ahantu wamaze mu kuvuga ngo wafashe umuriro urawatse. Turagenda. Turagenda. Umuriro uri kwaka none nanjye ujyane mu. Ibyo biramuriba byakiri ko bishaka ariko ngiye sinajya akora. Mwese n'ubundi ko utizeye uwo muramu wawe urajya mu birori bamutegura ujyaye. Ahubwo ngwino tugende. Tusange hari. Si yo miriro so njyanyemo. Aje tugende tuyigemo nyine. Wajurika imbabazi nawe zikabije. Ubwo ko aya mafoto urimo urakomeza yarengere. Ndakunda ariko nawe ararengera. Hari igihe ushobora gukiza umukica benshi. Kuko baramutse bakoze divorce bari abana baracyari bato. Bakora babayeho mu mihangayiko. Ntuzojya kuvuga ikintu ukiza umuntu ujye ureba niba uburyo ugiye gukizamo ikibazo bitateza ikibazo ku rundi ruhande. Okay, tujye kuri Valentine tugende. Tugende rwose rero ngirwo dusina. Ibyo wavuga byose hano urasanga kanambara inkweto. Tugera tumwe ziriya nzoga turye biriya bintu byose yawa. Derek. Yes. Ugeze hehe? Nageze. Okay.
haryazanye nawe nagafundi Kerry come back home wibyegereza umutima ntiwamubonye nta mafoto yaguhaye I know. urumva Maybe ko ari prank. You know he's my kandi brother. urabizi Ariko ni musaza wanjye. akunda gukidinga byihorere wowe twigumire muri modu uno ni surprise yawe unyihorere bashobora no kuba bazanye why not Zaraje. Ça va? Ça. Hi baby. Hi. Karibu. Fresh man. mwatinze se nta Good. What was going on? Urateguye ba? Teguri mugabo. Teguri mugabo. Do you believe that fake love still exists? That's why you no longer see me. Ntereta umukobwa uwo ari we wese mubasiriye nawe niyo mugiye nkunda. I told you. I knew this will happen one day. Why? Shawaretse kumutokinga. Gute se? Ndaramira. Reka kumutokinga. Wewe umugabo yashatse? Oya, reka kumutokinga. Reka kumutokinga. Uyu ni sister wanjye. I know. Ibyo mubwira ndabizi. Ariko reka kumukomereza. Waretse kwivanga mu bya family. Reka mubwire. Ukwivanga mu bya family. Okay guys. Uzi umukobwa bari kumwe. Uzi ikibuno ahagaze. Uzi ko cyane giteye. Sibyo nabwiraga yaretse. Kira bebe ibyo mubwiraga bebe. Is my sister. Nta kintu cyo guhisha. Uyu mukobwa dusurushaka urugo nitujyaje ikibazo. At least byibuze wanyumva. Okay. Havuye ushaka umugabo w'indaya nkuriye. Byari tugasubira mu rugo kwa mama. Twabuze ikintu. Nta kintu twabuze ntaze yaje hano. okay basi reka manza kuza sibyo Tuzo tuzi icyo yagiye kumushaka nawe atamuri. uri kumushyiraho pressure Yagiye kumushaka atamuri. kumpressurizing wamuretse It's okay. It's fine. Mva reka duparinge. No, it's Ese okay. uramubonye cyangwa ubonye umuntu wese? I'm telling you ndamuzi. Okay, thank you so much, Derek. That is total nonsense. Nawe urahanga urimo utegura indabyo z'umugabo. watse kumfatanya neza I know. Ose Derek. Ihangane sheri, ihangane pe. Mva mubwire, ihangane. Sibyo, ihangane. Sibyo. Urabizi wacu ntabwo tujya dushaka. I don't want to talk now. Okay. Iwacu urabizi. You know what happens at home. But he's coming. You know the system. I don't care. Akaminga cyangwa ruri. Njya sataka. This is iki nicyo bita kwibeshya ku rushako. Shiri Hari icyo ushaka kurenza? birahagije. Ntimugashyigikire amafuti muyagira. Nyise Ingo zisenyuke zishya. Muzirire. message wayimuhaye. basi ushaka ko bigenda bite noneho Reka dukomeze ibiri message wayimuhaye. Sibyo. Ntarajya yumva. Abazi ko ni muri black. Ese ushaka kuri kidere? Mbwira muri fanta, uramufata. urashaka ko ayiruka Fungura fanta nacyo. Fungura fanta nanso gazinango. Gutegurira umugabo w'indaya. Amafaranga yawe tukajya kuyangiza ngo ategurire umugabo. Uzi ko bakugize ingamba. Nahamagara umugabo. Rero wampaye kugira. Uzi ko babivuze koko ngo umugore ni adresse. Akira Umugore ntabwo ni umugore ni adresse aho bakajya. I cannot see you doing this. Mama yarakwishyuriye wize neza amashuri meza. Ubu ntabwo ari ubushaka. Sheri please ngusabe ikintu. Basi icyo kiganiro ubukiretse. sheri. Sibyo. Ari amacupa atakugira. Nene mumeze mutese. Tumeze neza nuko waje mu bibazo. Niko bigenda ariko Mwese mumeze gute? natwe tumeze neza. Twaranaburaye. Urabona tumeze neza koko. Niko musore. Urabona tumeze neza. Derek, tuza hamagara umugabo amenye. Bishoboke ko ari uwo yabonye basa buriya wenda. Ashobora no gusanga atari we. Urumva agenda igicucu n'uwo uriya mugabo. Sheri nuwo basa ariko reka dukomeze ibintu. ndakwinginze mbabarira Ibyo mvuga ni usanga atari. Reka muhamagare. Sinzagaruka mu rugo rwawe.
Nagira Naz, Arimaras. Is he coming? shora itse kumuriza. Is he coming? Talk to me, I'm asking you, Arimaras. Will you shut up? Don't you jump up to me. I know. That's your dang thing. Yeah. That's where it becomes stubborn. That's why it fails. Because when you move, uragira ko iki ko message wayimuhaye basi ushaka ko iki I know. agera hano ayimubaza akabihakana. nyine reka Ngende ndendo noneho. Derek irekera. No. Should I go home? You guys are going to stay. My husband is coming. Derek, My husband is coming. ariko nibyo. reka dutegereze umugabo we aze akore surprise nk'uko And they still call him husband. It's my ahubwo shit. twibwirira nta kintu turi bugufashe byose mwarimu abiteguye It's byarangiye your shit, but it's not allowed iwacu. I'm married to Ufite aho uvuka. We have ibyo tugenderaho. nta kindi kintu byagufasha sibyo kunsenyera. Cyo gusenyera. Nta kindi kintu ushobora kumfasha mu buzima. Always talking, always saying I did this, always. Serious life. Now we get it. You feel like you have it all. Why are you crying? Kuki kurira? ese shewe uri kumva umubwira ibintu byatuma aseka I know. I mean it's her shit. Nose kuki ari kurira. Derek na Fiza. Urwishigisha aravuga. Derek. umva bebe Bikomeza kumusonga niba byarabaye. sibyo reka dukore ibirori ubundi sibyo ibindi birabanye thank you akoze kunyuki Nese kuko mbona witera makeup kandi ugiye gutaha. njye nyine ntari meze neza. Okay. Yeah. Sharika nanjye ntabwo ngo tuzasubira shiri kandi wakoze kuri uyu munsi sibyo? Thank you. Sabe bebe. Bye. Wakoze. Until I broke the rules, my life destroyed. Life destroyed. Until I walk awake. aho bose ko mbona tutari kumwe bimeze bite twaje mu birori Shanje ndumva ntazi. okay Let's have a show. continue reka twinywere yewe bisuka gutya that's for you thank you What about you? okay cheers Cheers. Hano habaye iki? Ko wabagaye n'unyitaye ni Tesi. Yes. Bite. Mr. Boss. Bravo. neza Derek. Ka. Step. Sure. Habaye iki? Okay. Where is this? Why? Nukuri ntabwo nzi ibintu ibyo ari byo. Ubanza ari zino ndabo. Nukuri kwimara ntabwo nzi ibintu ibyo ari byo. Ufite ikihe kibazo? Ufite ikihe kibazo? Uvuye he? Mvuye ku kazi. Akahe kazi? Kose ko nsanzwe nkora. Kwirirwa uzenguruka n'abagore. Eh? N'amahabara. Eh? Wow. Ndimo ndakubaza, will you please explain for me?
mvuye ku kazi. Akahe kazi? Gasore ni. Akazi sanzwe. Akazi sanzwe ukora nako kwirirwa uryamanye n'abakobwa n'amahabara n'abantu bose ubonye ku muhanda. Ngira akahe kazi? Okay, sorry. Akahe kazi? Sanzwe nkora no suzi nkora akahe kazi. Nanakoze. Ako sanzwe nkora ugura akahe wese? Ninde duteranyije bebe? Waruri he? Narindi ku kazi. Mbwiza ukuri waruri he? Narindi ku kazi. Sibyo? Uri kumwe nande? Iki kibazo ninde duteranyije? Uri kumwe nande? Derek. There's no Derek. Uri kumwe nande? Ndikubaza wowe. Ushikira n'ibiki mwamukoze? Ntabwo bamukoze iki? Umushaka mwijeje iki? Derek, mufitiye ikibazo. Umushaka wamwijeje iki? Okay, you sit. Bamuzanye hano kugira ngo ujye mu ngoro y'abandi bakobwa. Ako se Izindi nda. Mureke uniform bafite. Yishara. Bijugunye hasi. Uyu ntago ari indaya waje gukinira. Ntabwo umwana yamuzanye hano kugira ngo abe address. Okay. Gwino ibyo ntabwo ari byo. Ibyo urimo byose. Thank you. Thank you. Umva chérie. Excuse. So. Umva. Uransubije imbere y'abantu bose. Imbere ya famiye, imbere y'inshuti zanjye. Byagenze bite ntabwo ndi Ku gusubira. kazi basiga amarangi, amalipstick. Ku kazi basiga amakondisha. Ahiye. None wakora mu kazi k'amarangi. Asiga amarangi. Siga amarangi. Alright. None nakubahaga. I loved you. Nangi nayitwa ari black. Nayitwa ari black. Urashaka ukuri se? Keri gari. Ntabwo ushobora kwivugira ukuri. Umva Derek. Keri nishiti No, yanjye. njye ndamweretse ko yarashoboye kuvuga ukuri. Oya uretse ariko. Please. Nishiti yanjye kuva mu bwana. Niba ari inshuti yawe ariko Ntabyo uzi. ntiwahawe transport yo kwinjira mu bibazo by'urugo sibyo? Definitely. Ni ukuvuga ngo urugo rufite ibibazo rugira uburyo rugomba gukemuramo ibibazo bya muri abashyitsi ahubwo mwagakwiye gutanga umwanya urugo rukisuzuma rugakemura ibibazo bafite kuko bahura ntimwari muhari ntabwo muzi uburyo babanye ntabwo ari nacyo kibazo cya mbere baba bahuye nacyo rero ntabwo mwabyuririraho Nta bibazo bijya gukemuka hano. ntabwo mwabyuririraho There is no more. I told you. muri abantu bakuru ibintu Urebeye bigakemuka Urebeye. oh delicate Navuze ngo ngiye. stop I told you. sibyo This nigga here. Wewe waje kwiruka mu rugo uri address y'urugo ntabwo uri umugore Christian bakunda. uri umugabo sibyo ibibazo iyo bivutse mu rugo umugabo agira uburyo abikemuramo Ukakubwira aho yaraye. sibyo Namukubwira nta ngo mpamvu yo kugira ngo buri muntu wese afate ijambo mu rugo rwawe kandi uri umugabo sibyo uko umugabo aguye arongera akabyuka sibyo niyo wafata iya mbere kugira ngo ukemure ibibazo byabaye uzi ikibazo ufitanye n'umugore wawe kandi uranabizi niba umutima ugucira urubanza cyangwa utagucira nawe umugabo ntihabwa intebe. Please. Nawe umugabo ntihabwa intebe. No, thank you. Please. No, thank you. Nafashwe pe ntabwo nzamakuru Oya, yakuye. nta kibazo. Derek. Derek. You see that? Your name was true? The nigga fucked up. Iri kosa ni ubwa mbere wakwicaye ariko icara ariko Derek ariko ikosa ry'umuntu. Bebe. rega buriya n'umunyabyaha bamutega amatwi bakumva icyatumye akora ibyaha Mwese umbabaye. sibyo Ntabwo uzongera kubona umusaza wawe. ubutabera iyo bugiye gutanga ubutabera burabanza bukabaza uwakoze icyaha akiregura Abagabo barashize. Derek. ese ubwo bikoze byagenda Mumbabarire kabisa. Ntabwo ibintu bizongera. Ni inshuro ya mbere byari bibaye. Ndakwibye iki ntabwo Ndakwinginze. Ndakwinginze. Hari icyo mubonye. Leave me. Keri mubabaye. Ibeshya umbabaye none. Ndakwinginze. Jana atava muri uru. No. Shakiri none nanjye ndumva wababarira. Man ya ukadembo y'umugabo arira mubabarire man. Wabarire. Ari asari bizongera. Ntabwo bizongera. Ejo nazongera kwifuza abana. ntazibana zidakomana amahembe Bebe. ahubwo uburyo mukemuramo ikibazo Bebe. ubwo bubafavoriza kongera kubana Bebe, ndakwinginze. mbese azabona Bebe. umugabo uri marayika udakora amakosa ubu wowe uzaba marayika nitubana Ibeshya umbabaye none. Bebe. Ntabwo bizongera. Ikosa ribaye rimwe gusa. Ni n'ubwa nyuma ribaye. Ndakwinginze. Mbabarira ndakwinginze. Ndakwinginze. Njye gusigira urugo rwawe n'amahanga yawe. erega icyaha kimwe ntabwo kinyaga umugabo buriya kubaka bisaba kuza mu nzira yo kwihangana kuko ntabwo inzira ziba ari nyabagendwa uko ubishaka
hazamo amakorosi hakazamo amapuni hakazamo ahahanamye ibyo byose ni ibintu ugomba kwitoza kuzagendamo rero ntabwo wabona ikintu kimwe ngo gitoze guhora izo ntabwo ushaka kuzumva ngo ubeshe umbabare usigara ubibwira hano usabana none reka tekereza ku bana bafitanye kandi baracyari batoya ubusabana nibataha bagasanga mama wabo adahari biragenda abo bana bazaniye abandi badafite batarabikora bisezerano urumva uzishingira mushiki wabo n'abana mushiki wawe uzamwishingira n'abana ni ukuvuga ngo ave mu rugo aseye aho kuzana ibinyenda uzamubona undi mugabo utazamuca inyuma uzamubona undi mugabo utazamuca inyuma uwo mugabo abaho Meshumba njyewe ndandukana nawe I'm no longer your brother. Wabitekereza uko umutima wawe ibyo uko wafiyanzanyije n'umugabo wawe nuko mwabanye n'urugendo mubanamo n'amakosa yakoze ukoze evaluation yayo wareba ugasanga niba ugomba kumubabara cyangwa utagomba kumubabarira kuko nta muntu n'umwe uzabona w'intungane utagira ibyaha ahubwo uburyo ahindukira yageze ibyo ni byonyine bishobora gutuma umuha imbabazi sibyo naho ubundi muri inosi ntabwo uzabona umuntu utunganye uko ubishaka kuko n'umwana wibyariye araguhinduka n'umuntu wiremeye ubwawe ashobora kuguhinduka usibye ko nta muntu ufite ubushobozi bwo kuguhinduka especially waretse ntabwo wanezezwa nuko mushiki wawe yasenya ubu se agiye kukarubanda abagabo bose bakajya bamumenyera byamara iki byakumarira iki He's not the only man for you urugo aho ndakuzana ibinyenda kwase ugashaka undi ariko byo muri sister twararuhanye hanyuma urasashaka za bari marayika rero uramufasha I cannot accept this nonsense akuso wagiye uca bugufi ibyo binaka ari byanzanya byo kureba ibintu by'ibikomeye biranga urimo urahinda komedi imbere yawe shiri wakurinze cyane kera kuvuga ntabwo bivukana nawe kuva uyu munsi amwe n'umwe brother Derek ibyaruta about Jerry I cannot accept that shit oh shit Keri ni wowe uzi umugabo wawe ni wowe uzi niba kwiye imbabazi cyangwa ntaza kwiye ni wowe uzi niba afatiwe mu ikosa rya mbere cyangwa se ari amakosa ya kenshi ariko icyubaka urugo ntabwo ari ukuvuga ngo ukoze revenge kuko umuntu yakoze ikosa ahubwo urugo rwubakwa n'imbabazi n'umutima wo kwihangana ibyo rero iyo umuntu atabifite ntabwo aza mu rugo kubaka ntabwo uba warubatse wizera yuko ibintu byose bizagenda neza paradizo no uzayirema ntabwo paradizo ari twe tuzayikuremera twe twicaye ahangaha twebwe tuzagufasha gutiza umurindi ibibazo byo mu rugo rwawe dukora amatangazo ahantu hose tubigeze ariko rero ufata iya mbere mu gukumira ibibazo biba mu rugo rwawe ukabifataho icyemezo urugo uzarwubaka kandi rushoboke sibyo Keri ni byiza brother wawe yaguhaye amakuru pe wenda yanamubonye nibyo ariko se nyuma yuko yaguhaye amakuru byibura yaguhaye n'inama z'uburyo uri bwitware muri icyo kibazo yakujugunyiye umupira ntabwo yatumye umukina ngo utsinde rero umugabo niwe muzi twe ntabwo tumuzi nuzi uburyo mwabanye muri fiançailles kuva mubanye kuva mubyaranye bari abana babiri tekereza ku bana babiri ufite batoya utekereze kuri ejo hazaza h'abana niwumva ko gukora divorce ukadivorce n'umugabo ari byo bizakugira umugore w'agaciro ubikore ariko nzi neza yuko aho umubyeyi yaguye bahatoragura ingobyi tekereza ku bana wabyaye ureke kwirebaho cyane sibyo urugo ntabwo rwubakwa nuko ibintu byose ari perfect ahubwo urugo rwubakwa no guca bugufi ndetse no gutanga imbabazi n'uburyo umuntu wakosheje ashobora kugusabamo imbabazi ndetse no kuba atazabyongera sibyo ntabwo twakwishimira kukubona warabaye indaya ejo bundi buri mugabo wese agucyura uko bwije nuko bumeze icyo nicyo cyubahiro wabona ese divorce bizagusubiza kuba umukobwa bizaguha icyubahiro se buri muntu wese azavuga ati uriya ni wa mugore watandukanye n'umugabo iyo ni titre nziza se ufite hanze ariko wagakwiye kuba umugore w'intwari bakazavuga ko byibura uri umugore wahanganye n'ibibazo twaragushyingiye bene wanyu baragushyingira ariko ntibazakubakira urugo niwe urufatamo imyanzuro ntabwo twebwe abantu bo hanze tuzaza kugufatira imyanzuro nuhitamo tukagufatira imyanzuro rero urugo rwawe ruzasenyuka wowe n'umugabo we nimwe mufite ubushobozi n'iyambere byo gukontorora urugo rwanyu twebwe ntacyo twabikoraho sibyo kandi nemera yuko ahantu hari imbabazi haza n'umugisha kandi umuntu uhawe imbabazi akazipfusha ubusa nawe ntabwo aba yizi nta bwenge aba afite sibyo numva ibyiza wamubabarira mukareba ku yindi mishinga mufitanye n'abana mwabyaye hanyuma mugakoza satani isoni
ijambo ryanjye ryari iryo Ukuri ariko ahubwo utekereze kabiri. uyambere pe. ntabwo bizongera ndagusezeranyije ntabwo bizongera urambabarira. Okay. Let's continue. Abo abantu bagira uruhare mu kugutwikira urugo ariko ntabwo bagira uruhare mu kugira ngo bakubakire urugo kandi ngo usenya ingo ukurikiza umuhoro uko bigenda namwe mwigireho ndabona ejo bundi muzarushinga kubera ko ntabwo uzabona umuparteneri umeze uko ubyifuza ariko wowe imico yawe ishobora guhindura umuparteneri wawe uko ubyifuza imbuto umwerera nizo ashobora kuzakurikira kandi agahinduka. Wow. Happy Valentine's Day. tubinyweye. Cheers. urakoze kugaruka kabisa. Imana ihabwe icyubahiro. ndanezerewe ndumva uzishima rero Christian nawe amenye ko uba abona n'uhagaze sibyo gusa nuko washatse neza ugashaka umugore mwiza naho ubundi Imana yifatanyije nawe ushaka kugitanga. Ntabwo nahora ndabashimira mbakoze cyane mu inshuti nziza mu bavandimwe. Nta mpamvu Mu by'ukuri nakoze ikosa pe, nakoze ikosa umubiri washutse ariko ndamusezeranije ntabwo bizongera. tunashimira Kelly uri intwari cyane ubutwari God bwanjye no bless kubabarira. ndakoze kuri ntwari Derek yawe yagize. Ubu yagiye. Derek afite amahane umwana. No, he's my brother. Aragaruka araza kundeba ndamusobanurira byose. aho Christian uzi ukuntu yashyushye yakwiteguye barugaruke muri moto yatubwiye ukuntu wamuhaye gift mu gitondo ewani umugore wawe ibyiza kubikora ni byiza ariko ukabikora umuntu atari ukuvuga ngo umukoreye ibyiza ari agakingirizo bikore bikuvuye ku mutima kandi binakomeza byiba agakingirizo ngo kamukingirize kugira ngo abe busy ajye kubona ukuntu ajya mu bindi bintu sibyo Reka tujye kureba icyo kurya. Hari ikibazo? reka tujye ku meza Inzara yari na nyinshi. bakunzi baganza film TV mwiriwe neza tubahaye ikaze twizere yuko mukomeje kunogerwa n'ibikorwa tugenda tubagezaho episode nyinshi zigiye zitandukanye ndetse n'ubutumwa butandukanye buri wese abasha gukuramo ubutumwa bwe bitewe n'icyo yaje kwiga agendereye. Rero mumaze kureba ino episode twabonye umugabo wanejeje umugore we bya nyirarureshwa ariko ntibikureho ko afite irari ryo kurarikira kureba hanze umuhisi n'umugenzi. Ndavuga kurarikira abakobwa batambutse kubera ikimero ubwiza ndetse no kuba bakiri batoya mu myaka. Rero buriya baravuga ngo iminsi y'umujura ni 40 kwa 41 agafatwa wa 41 waje kumugereraho arafatwa. Impande zombi harimo ubutumwa haba ku ruhande rw'umugore ndetse n'umugabo. Ari umugabo ntiyabyitwayemo neza yabashije kujya guca umugore we inyuma kandi ari ku munsi nyirizina wa Saint Valentin aho yagakwiye kwishimana n'umugore we. Ndetse umugore nawe ntiyabyitwayemo neza imbere y'inshuti yari yatumiye kugira ngo anezeze umugabo we yamuteguriye surprise. Ku mpande zombi ni amakosa ariko byarangiye babashije kwiyunga. Twabonye rero ko igituma abantu bubaka urugo habwo ari icyubahiro ahubwo igituma abantu bubaka urugo ni uguca bugufi ubworoherane ndetse no kwibukiranya impamvu yatumye babumwe bagashinga urugo. Si byiza yuko niba mugize n'ikibazo cy'urugo mugomba kwinjizamo abantu nyirizina batazi ibyanyu kuko mujya kubana n'umwanzuro mwafashe muri babiri. Ntabwo abo bajyanama batashye ubukwe ariko sibo bazaza gufata ubujyanama ndetse no kubaha inama ku buzima bwanyu. Biba byiza rero iyo ikibazo kibaye nyirizina mukareba icyabiteye ndetse mukareba n'uburyo ikibazo cyakemukamo kuko gusenya bishobora kubaho bitewe n'akantu gato ariko iyo uzi icyakuzanye mu buzima kuje kubaka ngo uremye ukubaka bifite intego ubasha guca bugufi ndetse ukaganira n'umukunzi wawe ikibazo mukakirebera hamwe mukabasha kubaka amahitamo meza kubaho kwiza.
twige kubaka bifite intego aho kugira ngo twubake bya nyirarubesho kandi ikibazo gikemurwa n'abantu babiri cyabereye hagati ntabwo gikemurwa na public y'abantu. Murakoze.